radio Ishakwe ijwi rya Rwanda Freedom Movement ivugira Washington DC dufite saa 8 z'amanywa n'iminota 15 isaha zi Washington DC tukagira na saa 2 z'ijoro n'iminota 16 isaha zi Buruseli na saa 3 z'ijoro n'iminota 16 isaha zi Kigali n'umunsi turi ku cyumweru tariki ya 14 Werurwe mwaka 2021 tukaba tugiye kubagezaho ikiganiro Idamange reka nsubiremo tariki ya 20 z'ukwa gatatu 2021 twitabire imyigaragambyo yo gushyigikira Idamange Iryamugwiza Yvonne. Muri kino kiganiro muri kumwe nange Joseph Ngarambe ndabashuhuje, muri kumwe kandi n'intumwa z'akanama ko gushyigikira Idamange, aha navuga Madame Chantal MUTEGA na Bwana Fidèle KABERA. Madame Chantal MUTEGA, mpere kuri wowe, nagira ngo niba uriho unyumva ufate mikro noneho usuhuze inshuti za radio Ishakwe n'abanyarwanda bakumva bahagurukiye gushyigikira Madame Idamange Iryamugwiza Yvonne. Ijambo ni ryawe Madame Chantal MUTEGA. Murakoze, ndagusuhuje Bwana Joseph Ngarambe. Muracyabaho, muraho. Muraho. Ndagushimira ko wadutumiye kuri iyi radio Ishakwe, nibwo bwa mbere nyizaho, ariko n'ubwo njya nyikurikira rwose ndabigushimiye. Murakoze. Nkabasuhuza Fidèle KABERA, turi kumwe muri ubutumwa tugiye kugeza ku Banyarwanda, ariko nkabasuhuza cyane cyane Abanyarwanda bose n'abumva Ikinyarwanda bose, cyane cyane ariko abakunzi ba radio Ishakwe. Tugira ikiganiro cyiza, murakoze. Murakoze cyane Madame Chantal MUTEGA. Bwana Fidèle KABERA, mikoro yawe irafunguye rwose, ngira ngo wasuhuza, wayifata ijambo ugasuhuza inshuti za radio Ishakwe, tukabona tugatangira ikiganiro. Urakoze cyane Bwana Joseph Ngarambe, ndagusuhuje nagushimira ikaze uduhaye kuri radio yawe. Nongeye gusuhuza abakunzi bose ba radio Ishakwe aho baherereye hose, abumva Ikinyarwanda, ari abari mu Rwanda, muri Afurika, bari mu bice binyuranye by'isi. Dore ko Abanyarwanda dusigaye turi mu bice binyuranye by'isi, ndabasuhuje kandi nishimiye kubana namwe. Murakoze cyane mwembi. Nibutse ko ari ikiganiro kwa haino nyito tariki ya 20 z'ukwa gatatu 2021 twitabira imyigaragambyo yo gushyigikira Idamange Iryamugwiza Yvonne. Madame Chantal MUTEGA, nagira ngo wende wibwire n'abariho batwumva mu magambo makeya, uri muri ako kanama mpuzamahanga, muri ako kanama mpuzamahanga gashinzwe guhuza ibikorwa byo gushyigikira ubutumwa bwa Idamange Iryamugwiza Yvonne. Mbese wakwibwira abari batwumva mu magambo makeya, urinde, uri mukuru we, mukumuruko kumushyigikira, kubera iki mu by'ukuri uri muri ako kanama? Ijambo ni ryawe. Urakoze Bwana Ngarambe. Nagize honor yo kuba umwe mu bagize aka kanama ko gutegura imyigaragambyo yo gushyigikira Madame Idamange Iryamugwiza Yvonne. Uravuze uti se uri kumushyigikira kuri mukuru we, uri iki? Ndumva Idamange yarahagurutse, ijambo yatubwiye rimwe ngiye gutangiraho, yaravuze ati maze kubwira famiye yanjye yararize ivuga ngo nibyo ndimo ni ibiki, naravuze ngo ntabwo nkiri Idamange wanyu, ni Idamange w'Abanyarwanda bose. Kubona uriya mutegarugori ufite imyaka 42, ufite abana 4, wari wimereye neza, nta nzara yamwicaga, abana be bajyaga mu mashuri meza, yari mu bushyuhe rwose, ariko yaricaye areba akababaro Abanyarwanda bariho bahura nako, na yego, cyane cyane muri iki gihe cya COVID-19. Ubwo rero umuntu amaze kubona buriya butumwa, uriya mutegarugori uhagurutse kuriya, numvise hari ikibatsi kije, kandi njyewe sibyo cyari kinahari koko, ahubwo nsigara nibaza ninde utahaguruka ngo akurikize
amagambo inama yatugiriye ati nimuhaguruke muve mu gikonoshwa cy'ubwoba ayo ni amagambo ye dore ibyo yavuze yabivuze ahagaze ku butaka bw'u Rwanda yaraniye kwihanganira akarengane kari mu Rwanda buhereye no bise duhere no mu mashuri atabana bariga batizi ntibazi gusoma kandi ngo bajya kwiga ati abandi barahereza abana babo abo bategetsi batuyobora barahereza abana babo mu mahanga kandi ari no ku misoro yacu y'abanyarwanda bose abandi bana ba rubanda bakabaho ngo bakiga amashuri adafashije sinzi ko nta nzi ko sinzi ko hari umuntu utazi ukuntu ireme ry'uburezi mu Rwanda ryazahajwe Iryamugwiza Idamange arahuguka yamagana akarengane yongera kwamagana akarengane abona hirya no hino cyane cyane muri iki gihe bavuze ngo ba Leta y'u Rwanda yahagurutse ikakora ingamba zo kuzaguma mu rugo ngo kwirinda COVID bagakopera ibihugu by'i Burayi bya Amerika ibihugu byifashije bagaheza abantu mu rugo bakibagirwa ku muntu hari abantu benshi benshi mu Rwanda barya ari uko bakoze donc bamwe bita ngo banyakabyizi biramubabaza abona yabonye abagore bakubitirwa hanze bikoreye utuntu bagiye gucuruza ngo bakabinyanyagiza imbuto zabo bari bafite inyanya zabo zari zafite biramubabaje bimushengura umutima avuga akarengane kose avuga ndetse hagutse avuga na mihigo Kizito Mihigo ukuntu yishwe aho kurengerwa aho gufatwa neza kandi yigishaga ubumwe n'ubwiyunge mu mahoro baranga baramufata baramwica yongera avuga babahati batuherutse kuburirwa irengero umunsi umuntu aburirwa irengero ati ngo nitungo rigufi ryo ryabuze barara baribonye atari ku muntu umugabo ufite ugeje kuri metero ebyiri ibiro ku ijana yabura gute nk'urushinge ruvuye mu byatsi ako karengane karamurenze Idamange arahaguruka aravuga ati namaganya aka karengane ati ndakamaganya aho kava kakagera ati kandi mwebwe bategetse mfite bibiliya yanjye ndayibarashisha arabarasa ese iyo guverinoma itinya bibiliya itinya intwaro ya bibiliya ni guverinoma ki iyo guverinoma ihohotera abaturage kandi aribo bashinzwe kandi bariho n'abategetsi kuba abaturage bariho Idamange yararebye biramurenga arabivuga muribuka ko individuo ya mbere yatangira abivuga bica amarenga arababwira yizera ko bumva bakagira icyo bakora baranga baranangira nibwo Idamange yongere guhaguruka abivuga none batomoye avuga akarengane kose noneho muribuka ko yavuze ukuntu genocide yabaye iturufu nkuko iriya kuma mu rugo COVID yabaye iturufu ibyo byose n'ibyaba ariho bamushinja avuga ukuntu rwose bariho bagurisha amagufa yababo yabacu nako yabacu rwose bariya bari muri ziya nzibutso ababwira koko bazanira ari ni bagize igicuruzwa kuko murabizi ko ninde ni Clara Kamanzi wigeze kuvuga ngo muri uyu mwaka sinimba ko ariwe nimari 19 niba ari 18 2018 yavuze ati mu bintu buranga byazaniye amadovize u Rwanda rivugibutso rw'igisozi none umuturage wa ikiza nyaburanga yeah yarabivuze cyazanye amadovize rwose mu kimwe cyadovize amadovize menshi ati niriya rwibutso rw'igisozi none umuturage arahagurutse arabyivugiye arabisubiyemo
barabimushinje barabimuryoje kandi umutegetsi ubirimo bikora mu bizi yarabivuze akarengane kare mu Rwanda rero niko twese duhagurutse tukaba amaze kubivuga murare mukuru bamugize ngo nuko yavuze ati nimuhaburike mujye kubaza ndese n'uwo mu president wanyu ahari uwo mu president wapfuye kera ati banze kushyingura ati nimuhaburike mujye kumurubwira mubazi uko bimeze ibyo rero bavuze ko ngo yahagurikira abaturage kwigomeka ku butegetsi mbarize rero makali yaratubwiye ko nta shyaka ya politika barizwamo nta association nimwe nta organization nimwe arimwe ariko nta kabaro k'umuturage nk'uko umuturage ese simperuka bavuga ngo umuturage abe ijisho rya mugenzi we yararibaye rero none arabizize banyarwanda kazi banyarwanda aka karengane tukakomeze tukihanganire oya idamange yarashyize hanze nk'abandi benshi nabo ariko we yabivuze bitomoye muzi cyamubayeho baramufashe bamushyize mu gihome ubu rero niyo mpamvu twahagurutse tugumye tubabwire tubashyize kuri pression kugera igihe bamurekuye kuko nta cyaha yakoze reka mbe mpagaze aha ubwo turakomeza murakoze mbese nkubaze gatoya yego wavuze yuko rwose yavugiye abanyarwanda bose akavugira n'abandi bamerewe nabi nkawe watanze amazina wavuze Kizito bishe sinzi harya hari undi wavuze wenda mu bafunze cyangwa waburiye urengero nkuri ya Bahati wamuvuze nawe n'abamushahidi babacika cumi nabo mushahidi hari n'aba docteur Niyitegeka Theoneste hari n'abandi hari n'abishwe kugeza ubu ngubu buriya bucamanza nyine bigaragara ko buri bufatanyije n'abicanyi bakaba batarabahaye ubutabera abo bose rero idamange kuko yarabavugiye nagira ngo nyine mbyibutse mbitsindagire Bwana Fidèle Kabera idamange madame idamange Iryamugwiza Yvonne ntabwo ashyigikiwe n'abadamu gusa nka Chantal Mutega namwe bagabo mwarahagurutse muravuga muti ntitugiye kwigaragambya gusa tugiye guhamagarira n'abandi kwigaragambya ko nawe yaravuga ati duhaguruke twese nimba urwo rwego muri ako kanama gahuza ibikorwa byo mu rwego mpuzamahanga byo kugira ngo mushyigikire iryo jambo ubwo butumwa bwa idamange Iryamugwiza Yvonne muri bimwe mu bikorwa muteganya hakaba harimo icy'umwigaragambyo wo kuri ino tariki ya 20 za kuno kwezi kwa Werurwe 2021 azaba ari ku Gatandatu weje ubundi utaha mbese ko mwakoze n'indi myigaragambyo ku itariki ya 17 z'ukwa 27 ngira ngo ndetse ndebe neza wanyibutsa niba nibagiwe ndumva hari kuri 27 z'ukwa 2 2021 iyo myigaragambyo yagenze neza ku buryo ibaha akanyabugambo kavuga mutingi nayo izamera neza ndetse wenda izarusheho nagira ngo wenda uhera aho ngaho Bwana Fidèle Kabera urakoze cyane Bwana Ngarambe nibyo rwose iyi ni imyigaragambyo ni ya gatatu ariko navuga kuko hari imyigaragambyo ya mbere twakoze tukimara kumenya ko idamange yafunzwe ni imyigaragambyo yahutiweho rwose nta nubwo hari ku itariki ya 16 kuko yafashwe ari ku itariki ya 15 z'ukwezi kwa 2 ntabwo abantu bigeze bavuga ngo twicare tubitegure byarikoze abantu ni naho niyo muvoma yaturutse nabo aba ba Chantal atuye mu gihugu cy'Ubudage ni ku birometero birenze 2000 by'iwanjye ntabwo twari tuziranye na Chantal hari abandi benshi hari abari muri za Australia muri Afurika muri Canada muri Amerika ibihugu binyuranye by'isi twese twibona
ku itariki ya 16 buri wese yagiye mu muhanda yagiye kuri abenshi kuri za ambasade z'u Rwanda aho ziherereye noneho abagiyeyo nyuma nibwo twavuze se mwakoze twakoze twagize igitekerezo kimwe twe twari Buruseli twagiyeyo abari Paris bagiyeyo abari muri za Canada za hehe no ku gitekerezo cyaje noneho turavuga tuti twishyire hamwe rwose dukomeze dufasha uri ya modamu kubera ko yatubereye intwari aho tutari benshi muri twebwe turi impunzi muri ibi bihugu bivuga ngo twebwe hari ibyo twatinye muri kiriya gihugu duhitamo kugenda ariko yagize ubutwari bwo kuvugira ibitagenda muri icyo gihugu kandi abihagararaho rwose arabitondeka mugenzi wanjye Chantal Mutega amaze kubivuga icyo nakongeraho gitoya nuko ubutegetsi bwagiye kumufata nta nubwo bigeze bagenda ngo yari isiti y'ibibazo yakoze bagende babisubiramo bavuga bati oya hanga harabeshye umuntu ntitwamwishe oya hanga harabeshye umuhati ntabwo yabuze arahangara naha oya hanga harabeshya nta ireme ry'uburezi rimeze neza ibyo ntacyo bigeze babivugaho bihutiye kumufata bajya kumuhimbira ibyaha ya politiki yabo kiri mu byo yamaganye Nuko rero twikize hamwe turavuga tutireka dukomeze tumutabarize ndetse dutabarize n'abandi yari yatangiye gutabariza bari barengana ku Kristo maze kuba ndende tukongera duhurira noneho kuri murandasi ku buryo bw'iyakure niba ariko nabivuga kugira ngo tukongere tumutabarize kwarabishoboye kandi byagenze neza kuko abantu bageze barenze 5,000 hafi 6,600 bakurikiriye icyarimwe iyo myigaragambyo yari iri kubera kuri internet yitabirwa n'abantu banyuranye rwose bari mu bihugu binyuranye ndetse no mu Rwanda naho twahereye tuvuga tuti tugomba kuva kuri internet tukajya no kureba abafatanyabikorwa b'u Rwanda aho bari abaterankunga babo aho baherereye hari inama ziri gutegurwa nk'iriya nama y'imiryango y'ibihugu bivuga icyongereza yo gutegurwa I Kigali hari bihugu bifasha u Rwanda cyane nka Amerika, Ubwongereza, za Suède n'ababirigi za Union Européenne abo bose tujye kubareba tubereke ko izo nkunga batanga zidakoreshwa ibyo zagakwiye gukora aho kugira ngo zijye gufasha abaturage ahubwo zifasha iyo leta irimo ibabuza uburenganzira bwabo tubabwire tuti byibuze niba mutanazihagaritse kuko inkunga kuzitanga ni byiza ariko mwongereho kubwira icyo gihugu yiti nimwubahiriza uburenganzira bw'ikiremwa muntu ni muri urwo rwego rero nyuma y'imyigaragambyo kuri internet yagenze neza ku itariki ya 27 z'ukwezi kwa kabiri twavuze tuti twongere duhure noneho duhari twahigereye batubone babone ko nimbeho nubwo hagikonje tuyirenga tukajya gukomanga ku miryango yabo mu bihugu binyuranye buri wese aho ari duhure twemeza kubikorera igihe kimwe ku masaha amwe kugira ngo nubwo rwose mu isi hari amadekaraje rero muri za Australia hazaba hakiri mu gicuku mu bubirigi twebwe dufite isaha yenda kwegerana n'i Kigali tuzaba dufite tuzatangira ari mu masaha 9 I Kigali bizaba ari saa 10 ariko hose tuzahurira igihe kimwe n'abatabazabasha kubikurikira turavuga tuti tuzabashyiriraho uburyo bwo gukurikira rwose abantu babone ko atari itekinika nka rya rindi y'I Kigali ko tuzaba kuri murandasi hazaba ari kuri chaîne Bwana Kabera Fidèle kuri murandasi hazaba ari kuri chaîne yitwa Bombori Media ariko n'izindi chaîne zinyuranye zizabishaka zizifatanya nawe nazo zishyireho uwo murongo kugira ngo abakunzi bazo babashe gukurikirana chaîne Bombori Media yo kuri YouTube chaîne Bombori Media yo kuri YouTube urakoze cyane komeza kumeza sina ni kwari kuguca mu ijambo kwari kugira ngo nyine abanyotewe gushyigikira iriya ntwari Yvonne Idamange Iryamugwiza bamenye koko ahantu bazahurira komeza urakoze cyane ubwo rero aho tuzahurira muri buri gihugu twabashije kugenda twiyegeranya tuvuga tuti turebe aho tuzahurira tuzagera ku bayobozi bacyo cyangwa se ku bafatanyabikorwa b'u Rwanda hafi ubwo ab'i Buruseli mu Bubiligi tuzahurira hafi yaho ubuyobozi bw'ibihugu by'i Burayi byunze ubumwe by'i Burayi niyo Europeyene bukorera kugira ngo babone ko twaje tunabasigire na memo tuzaba twateguye
Hanyuma tujye no kuri ambasade z'Abongereza tujye kubabwira ambasade z'ibindi bihugu nabyo biherereye biri muri uriya muryango w'ibihugu bivuga icyongereza tubabwire abari mu Bufaransa bazakora nabo nka gutyo bazajya ku miryango ihari itera inkunga cyangwa ifite uko ikorana bya hafi n'u Rwanda abazi i Paris igifu ba Bufaransa kubera ko ari igihugu kinini nta nubwo ari Pari gusa rwose hari n'abazaba bari mu yindi mijyi abari magana epfo za Rio nabo bafite ahandi bazahurira za Strasbourg hanyuma muri Canada naho ni igihugu kinini hari abazagira ahantu henshi bahurira bitewe n'uko imijyi zaba uko bigiye biteguye muri Australia muri Afurika hari ibihugu byinshi bazahuriramo byose hamwe mbese ubu ngubu tumaze kugera ahantu hageze hafi kuri 20 tuzahurira icyarimwe kandi abantu babasha no kubikurikira kuri Bombori Media bazaba batabasha guhura ubwo ikindi nanongeraho ni uko ntabwo ari imyigaragambyo ya nyuma izabikozwe Idamange yaravuze ati nimuhaguruke mwamagane ikibi twarahagurutse tumuri inyuma tuzakomeza rwose tubyamagane kugeza igihe bizagaragara ko abo tubwira bumvise buna muri cumi aho bagomba kuna muri cumi bareke ibitagenda bikosorwa bafungura urubuga rwa politiki kandi bahe abantu ubwisanzure koze cyane bwana Fidèle Kabera wanagize neza kwibutsa ko iriya myigaragambyo ku itariki ya 20 z'ukwa gatatu uko turimo kwa gatatu atari ya kabiri ahubwo ari ya gatatu ko habanje ya mbere yabaye mu mijyi inyuranye itarabaye kuri murandasi hakurikiraho yo kuri murandasi yo kuri 27 ino muteganya yo kuri 20 z'ukwa gatatu ikaba ari ya kabiri kuri murandasi ariko ari ya gatatu muri rusange Madamu Chantal Mutega, hari icyo wakongera kuri gahunda zikomeye cyane mugenzi wawe Fidèle Kabera amaze kuvuga tugana ku mwanzuro birumvikana yabivuze neza rwose nuko nyine nko mu gihugu yegwa ari kinini ntabwo ari umujyi umwe gusa urabona ko no mu Faransa nyine hari za Lyon za Dubarizana na za Strasbourg n'izindi nk'ibyo na hano mu Budage hari Berlin hari Hanover Hanovre n'ibindi muri Australia naho hari hirya no hino donc n'ibintu n'imyigaragambyo abantu benshi bitabiriye kubera ko abantu benshi bemera ko tugomba kurwanya kariya karengane kuko ari mu Rwanda kuko karakabije ntabwo gatinya kwica ntigatinya gufunga ntigatinya ku gutuma umuntu ahunga ntigatinya nta kintu gatinya nyine koko uvuze ni ukumuhitana gusa cyari kuwemeye kuba gukoma amashyi gusa niwe ushobora kugira icyo avuga niwe ushobora kwibombereka nyine agakomeza kibombereka naho ubundi tugomba twarahagurutse kandi koko uriya Idamange yaravuze ati nimuhaguruke muve mu bwoba ati ubwoba nyine nta iyo umuntu afite ubwoba nka wa nkuko Matata yavuze ati ubwoba butuba ubwenge ntabwo umuntu agishobora gutekereza ntabwo rero tugomba kwicara tugomba guhaguruka tukamushyigikira ariko nyine tukamushyigikira twibanda kubwira abatanga inkunga mu Rwanda ko bagomba kuzire kureba mbere yo gutanga inkunga nk'ubu nyine hari ibintu bibashoka nko mu Budage baherutse batanga nka miliyoni 50 zirenga z'amadolari muri kadiri yo gufasha ngo ku developoma mu baturage cyangwa iki bazitanga mu kwezi kwa gatanu nyuma yuko uyu mwaka ushize donc nyuma yuko Kizito Mihigo amaze kwicwa donc ukibaza ati bari abantu kuki bafunga amaso kandi babizi neza ko yishwe bakemera bagatanga izo nkunga nta mususu hanyuma hashize n'amezi makeya niho u Rwanda rwagiye ku kidinapa y'umukerwa niki gushimuta bagiye gushimuta rusesa abagina ubwo se
twicare tugomba kubwira abo bose kugira ati kuki mushobora gushyigikira igihugu cyabaye igihuru cyica abaturage n'ayo mafaranga yanyu mutanze ntabwo agera ku baturage nta cyamara y'u Rwanda nayo kwa gatsiko gusa kayangiza niyo mpamvu rero tugomba kwibanda cyane cyane muri iyi myigaragambyo yo kuri itariki ya 20 z'ukwezi kwa gatatu icyumweru kwa gatandatu w'icyumweru gitaha twibana kujya kuri za points strategiques z'abantu bafite relation n'u Rwanda babafasha cyane cyane babaha amafaranga y'inkunga no tukabwira tuti nimurebe mbere yo gutanga amafaranga ariko ibyo nayo bizagerwaho nk'ubu tugomba no kwibanda n'imyigaragambyo gushaka n'abantu bo mu gihugu bakavukira abantu mu Budage abadage mu Bubiligi ababiligi mu Faransa abafaransa nabo tukabasansibiriza tukababwira ko amafaranga igihugu cyabo gitanga ava mu misoro yabo nayo kujya gutuma bica abandi biyemwa muntu donc ni igikorwa tugomba turiho dutegura kugira ngo nyine n'abaturage binabahaguruke bashushurikane leta yabo ifasha abanyagitugu donc niho tuzadushyira ingufu muri iyi myigaragambyo yo ku itariki ya 20 z'ukwezi kwa gatatu donc kwa gatandatu w'icyumweru gitaha urakoze cyane madame Chantal Mutega wanzuye neza rwose imyigaragambyo rero tariki ya 20 za kuno kwezi turimo ejo bundi kwa gatandatu kuri YouTube Bombori Media Bwana Fidèle Kabera nawe wagira wende icyo wongeraho unagana ku mwanzuro nyine urakoze cyane ntabwo mbatindira cyane icyo navuga nari nabikomojeho mu kanya mvuga nti n'imyigaragambyo ni ya gatatu dukoze ariko ntabwo ari ya nyuma Idamange tuzakomeza kumushyigikira kandi mu kumushyigikira ntabwo ari kumushyigikira gusa byo kuzya kwigaragambya turamushyigikira no mu rugamba arimo rw'ubucamanza akeneye umwavoka akeneye iki afite abana yasize mu rugo tugomba nabo kumufasha kwitaho kubera yuko kuba bari bonyine nuko yaduhagurukiye hari umuntu umwe mu mbabarire gukoresha iryo zina kuko nta rindi namubonera mu bamotsi biri ya leta ya Kigali wavuze ngo babahaye icyumweru kimwe ngo azaba yibagiranye ntabwo azibagirana rwose tuzamushyigikira ntabwo azagira ikibazo cyaba ikibazo cyo mu nibyo by'ubucamanza niyo mpamvu hariho n'ikigega cyashyizweho kugira ngo abantu babibashije ko umuntu abashije abashe kumutera inkunga hari GoFundMe yashyizweho kugira ngo ifashe Idamange buri muntu wese uko yifite dufashuriya mubyeyi yabaye intwari dukomeze tumushyigikire kandi tumwereke ko turi muri inyuma n'abandi bose kandi bakifitemo ubwoba baba bari hanze baba bari mu gihugu muhaguruke rwose dufatanye kwamagana ikibi muri kira gihugu cyacu urakoze cyane Bwana Fidèle Kabera uti hari umumutsi niwe ntutukanye ibintu bivuga uko biri uti hari umumutsi wavuze ngo ejo bundi tuzaba twamwibagiwe Idamange Yvonne Iryamugwiza azaba yibagiranye mwiteguye kumubeshyuza mugize neza ejo bundi tariki ya 20 z'ukwa gatatu 2021 muzitabira imyigaragambyo yo gushyigikira Idamange Iryamugwiza Yvonne kandi rero ntizaba ari ya nyuma muzakomeza kandi nk'uko ubivuze neza ntibizaciraho gusa mu kwigaragambya hazabamo no gusaba nk'uko na madame Chantal Mutega yabivuze gusaba abanyamahanga bihugu dutuyemo bafasha iriya leta ya gahotoro kutangira rwose kuyifatira ibyemezo dore ko indangagaciro baba bavuga za demokarasi bagenderaho nta zirangwa muri kiya gihugu cyacu murakoze rero cyane madame Chantal Mutega na Bwana Fidèle Kabera nshuti muduteze amatwi nshuti za radio Ishakwe muduteze amatwi ejo bundi kwa gatandatu tariki ya 20 kwa gatatu 2021 mwese nk'abitsamuye mwitabire imyigaragambyo yo gushyigikira Idamange Iryamugwiza Yvonne ndetse mutibagiwe n'umuryango we mutibagiwe n'abandi banyarwanda bazize
gushaka ineza abanyarwanda bari mu buroko nk'uko mwatangiye mubivuga. Muri kino kiganiro rero muri kuno guhamagarira abanyarwanda gukora ibikwiye kugira ngo u Rwanda ruzahuke, mwari kumwe nange Joseph Ngarambe muramuke, mwari kumwe kandi na Madame Chantal Mutega na Bwana Fidèle Kabera bo muri kariya kanama gashinzwe kuhuriza hamwe ibikorwa mpuzamahanga byo gushyigikira iriya ntwari Madame Idamange Iryamugwiza Yvonne. Muramukire.